uzajya urinda umutima wawe n'akanwa kawe kugira uvugana nawe utarabasha kujera umubabaro wawe kuko umubabaro ushobora kugutera kuvuga ibyo utarukuye kuvuga n'igihe cyose wishimye uri happy ujye wirinda nanone kuko umunezero ushobora kugutera kwemerera abantu ibyo utazakora ariko nta muntu ugira undi icyakwiye kuba cyo usibye Imana y'umubabaro ariko ijambo ryavuye mu kanwa k'Imana Bibiliya igaramira ngo ijwi ry'Imana riramburuza impara none wowe urinde wazirika ikimana yambwiye Yesu ashimwe Imana ibahe umugisha mwe mudukurikiye by'umwihariko abakunzi ba Ihumure TV none wa mwanya mwiza musanzwe mumaze kumenyera benshi abari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda bari hanze yacyo ku migabane itandukanye y'isi nongera mbibutsa babwira ngo wibuke gukora subscribe kanda subscribe hanyuma ubone ukoreshe ya ndetse na like sangize ubu butumwa bwiza bw'Imana ku bantu b'Imana ndetse n'abandi ko twagiye tubona yuko hari abantu babona ubu butumwa bikabatera kugira umutima ubarega cyaso bacira urubanza bakaba bagira gute bakizwa nk'ibisanzwe rero nge turi kumwe nitwishime Jide ndi kumwe n'umukozi w'Imana reka nawe abibwire kuko n'umugabo arakuze urakoze Jide nitwa Pasteur Damian Nshimimana ndi umugabo ndubatse mfite umugore n'umwana umwe nishimiye ikaze mumpaye ku Ihumure TV urakoze cyane Damie mbere yuko dukomeza rero ndagira ngo n'ubundi usengere abantu badukurikiye usengere abanyarwanda ndetse cyane cyane bakunze Ihumure TV ubasengere cyane kuko ntibahwema gukomeza gukurikira iki ubutumwa bwiza bw'Imana turagushimiye Uwiteka Imana nyagora ku ngoma uri Imana ikomeye kandi uri Imana ivuga bikaba mu bumana bwawe ntujye uhinduka nta n'agacuko guhinduka kugira turahakubwa impamvu z'ubutumwa bwiza kandi turahakugira ngo duhumurizwe ari tukubwacu ndetse n'abagiye kutwumva ijambo ryawe ritubere iryo guhembura imitima amen ngaho bana natwe muri uyu mwanya no Kristo Yesu natuyobore muri byose haleluya kuko ari ufite ububasha ndetse n'ubushobozi izina rye rihabwa icyubahiro amen tubisabye twizeye gutyo kuko uri Imana itwumva muri Kristo Yesu amen urakoze cyane Pasteur Damien ngiye gutangira nkubaza ibibazo ibibazo ndakubaza ntago ari ibibazo biri hanze y'iyobokamana usibye yuko wenda hari igihe biri bube na ngombwa yuko tujya hanze y'iyobokamana muri sosiyete nyirizina ariko ngiye gukubaza ibibazo bishingiye ku ijambo ry'Imana uyu munsi wa none turi muri corona tumazemo igihe kinini cyane ariko navuga ngo abantu benshi aho batagiye umwanya gusenga ariko mbere yuko koroniza wasangaga abantu benshi barimo basenga ukibaza ese koko bari abantu nubwo bari gusenga bamwe ukabasaba mu butayu abandi ukabasaba mu mazi abandi mu buvumo abandi mu nsengero abandi ku misozi itandukanye Damien ndagira ngo use numvuga kuri iki kintu ese abantu bose twasangaga mu misozi itandukanye bari abavuga ko babasenga kuko babasenga ese nimba kuko ari ugusenga ndagira ngo tubihuze n'iki kintu gutu umuntu avuga akasenga twarangiza tukumva ngo yasambaniye mu butayu tukumva ngo byagenze uku tukumva ngo yagujije umuntu amafaranga ntiyayamwishyuye ibyo bihurira hehe urakoze ntabwo ndi buse nuvuga ahubwo reka mvuge rambajuje ngo umuntu usenga mbere ya corona ngo wabonaga basenga mu butayu mu nsengero mbere yuko ngusubiza reka ntandukanye gusenga no guterana hari ijya abantu baterana ariko batari gusenga yego kuko gusenga ni igikorwa gikorerwa mu mutima kandi gusenga ni igikorwa kidasaba kuba uri ahantu ibunyanaka cyangwa ibu kwa runaka yego munzi wawe wasenga mu muhanda ugenda wasenga wicaye muri biro yawe wasenga icyo waba uri ukora icyo aricyo cyose wasenga kubera iki kuko uzi neza agaciro k'icyo gikorwa cya mbere
yego kabiri ukabuhamanya n'umutima wawe ko uwubwira ari yo man ikumva kuko ntabwo imana itwumva kuko turi mu nsengero ntabwo imana itwumva kuko turi mu mashyamba ntabwo imana itwumva kuko twagiye mu mazi ntabwo imana itwumva kuko twagiye mu bantu igihumbi oya ako umwizera wese ari ashatse gusenga yasenga nawe nkurikiye aho waba uri hari hose ushatse gusenga wasenga kuko bibiravuga ngo umwenda wari urahera watabutsemo kabiri kugira ngo umuntu wese yemererwe kwinjira ahera bivuze ngo gusenga ni igikorwa kidakeneye abakomisiyoneri yego nuko rero rimwe na rimwe mumbesha mugashaka kubizanamo ibintu bimeze nk'umukomisiyoneri rimwe na rimwe ugasanga abantu babujije abandi kuba abigishwa ba Yesu Kristo bitewe nuko bahora babamanipira babereka ko nibatabanyuraho ngo amasengesho yabo ntazumvwa igitambo kizima dufite ni Kristo ukiraho uravuze ngo tukabuza abantu kuba bigishwa ese ubundi umuntu kugira ngo abe umwigishwa wa Yesu Kristo nicyo asabwa hari icyo bisaba ese uwo mwigishwa wa Yesu Kristo wamubwirwa n'iki urakoze ubwo umbajije bibiri ngiye gusubiriza rimwe ko n'ikindi ntiragisobanura kigusubiza neza noneho wa muntu mwamaze cyangwa se bamaze gusa naho bamwereka ko gusenga kwe kuri bwumve cyangwa kuri bwumvikane ari uko ari imbere ya runaka na runaka cyangwa yagiye mu nzu y'idini runaka cyangwa ngo yagiye ku musozi bunyanaka sindi hakana sinanirengagiza agaciro kazo ariko ndaza kukavugaho mu kanya ndagira mwumbwire ngo rero gusenga gutandukanye no guterana babandi twabonaga mbere ya covid abenshi babaga bari mu materaniro kuko iteraniro ni iki ni abantu barenze umwe bafite impamvu y'ikibahuje egare bateranye rero iyo utarabasha gutandukanya amateraniro guterana no gusenga urabyitiranya igifite agaciro ni iki igifite agaciro ni ugusenga yego kuruta guterana icyakora ku mukristo umaze kumenya no kubona za nyungu z'amasengesho biramworohera guterana kugira ngo asohoze icyo intumwa Paulo yanditse avuze ngo ukurya munsi urushaho kubegera mwitabire guterana kwera ni uguterana kwera ariko ntabwo ari ugusenga gusenga ni igikorwa kibera mu mutima w'usenga gusenga ni igikorwa gikorwa no kwizera aho n'abandi n'ahandi nicaye nasenga Imana kandi kanyumva kandi mu gihe gikwiriye ikazansubiza rero iyo hagati y'umuntu ushaka gusenga n'Imana akwiye gusenga haje n'umukomisiyoneri wa mukomisiyoneri abizica byose kubera iki we ariho arashaka inyungu ze kuri wa muntu nawe hari icyo akeneye ku Mana kandi ugira ngo ubwire ngo ugufatiranije n'ibibazo ugufatiranije n'akaga ntabyo yakubwira ngo unanirwe kubizumva bitewe n'akaga ufite kabone ko hari abantu benshi bashaka gusengeshwa n'ibibazo yego mbonero wo kubahugura no kubakebura ntukagire umwanya uhagije wo gusenga kuko wahuye n'ibibazo ahubwo gusenga byari bikwiye kuba ubuzima bw'umwizera iyo usengeshejwe n'ibibazo ayo ni amatakira ngo ye niko bivuze ko iyo wa mwanya ufashe uri gusenga ku bwa bya bibazo iyo utinze kubona ibisubizo washakaga uko wafashe umwanya wo kujya gusenga cyangwa wo gusenga ni nako ufata umwanya wo kujya kuraguza ni nako ufata umwanya wo guteka imitwe kuko icyo ushaka ni kikuvana muri ya situation ntabwo ari uko wasenze kuko umutima wawe uhamanya nawe kukwiye kuba umwana w'Imana cyangwa kubwo urukundo ukunze Imana kandi gusenga cyakabaye igikorwa kizanwa n'uburyo ukunze Imana Imana ishimwe hanyuma kiriya warumbajije ngo watandukanyiriza hehe umwigishwa wa Yesu Kristo n'utari umwigishwa wa Yesu Kristo yego hari ibintu bibiri bikugaragariza icyo kibazo cyawe muvandimwe ndetse nawe nkurikiranye ko umwigishwa wa Yesu Kristo bisaba kwemera no kwizera yego wemera iki wizera iki uremera Imana n'ijambo ryayo yego urizera iki urizera Kristo wapfuye akazuka kabiri yego kuko na Yesu yaravuze ngo nimwembere uwo yatumye muraba mwemeye uwandi yego kabiri
nubwo bimeze gutyo hari abakozi b'Imana bahagaze mu buntu bw'Imana bariho bakora ik'Imana bahamagariye gukora birakwiye ko wemera abakozi b'Imana igihe hari abo kwemerwa yego birakwiye ko wemera ijambo ry'Imana kuko niryo rifite ububasha n'ubushobozi birakwiye ko wizera Kristo wagupfiriye ngibyo ibintu bishobora kuguha gutandukanya umwizera wa Yesu Kristo n'utari umwizera wa Yesu Kristo kandi umuntu ashobora kuba atari umwizera wa Yesu Kristo ariko aba muri societe ya Christianisme ari mu nsengero rimwe na rimwe mu mirimo y'idini ariko akaba mwiyo mirimo atari umwizera wa Yesu Kristo kuko idini rishobora kuguha imirimo mu nyungu zaryo ukiraho gatoya hari ibintu uvuze wakunze kugaruka ijambo komisioneri ubukomisionari neri tumenyereye mu bantu bagurisha amazu bagurisha amamodoka n'ibibanza bagurisha ibikoresho runaka yes ese koko mu murimo w'Imana ubukomisionari burahari urakoze ikindi nimba buhari se bukorwa nabandi kubera iki Bibiliya ivuga neza yuko muri Matayo ibice 10 mu mirongo ihari guhera kwa gatanu kumanuka aravuga ngo mwaherewe ubuntu mutangira ubuntu kubera iki haba harimo ubukomisioneri kugira ngo umuntu w'Imana nibyo koko nemera yuko hari umuntu usenga ariko agakenera amavuta y'iki y'umushumba cyangwa se y'umutambyi tubona mu itangiriro cyase mu isezerano rya kera yuko ngo umuntu w'Imana yajyaga agira gute akenerwa kugira ngo agire gute abashe kumvikanisha cyase kumenyesha ibigiye kubaho uyu munsi wo bimeze bite ubwo bukomisioneri ushatse kuvuga bumeze gute kugira ngo abadukurikiye basobanukirwe ya murakoze ubwo bukomisioneri nshaka kuvuga tabwo ari uko mpakana ko abantu b'Imana batariho barahari kuko babaye batariho nanjye ntabwo mwamubona kuri iyi mikoro ariko ndagira ngo mbibutse ko ahari abantu barenze umwe haba n'imico irenze umwe yego kandi muri ya mico habamo imyiza hakabamo n'ibibi rero mu rwego rw'abantu bitirirwa izina ry'Imana nk'abakozi b'Imana twarinjiriwe twinjirirwa n'abantu batahamagawe icyakoze bihamagaye kandi iyo umuntu yihamagaye avuga iby'indi vuze aho kuvuga ik'Imana ivuze gute rero uburyo avuga ibyumvisha ko ibyo biri bukorwe nuko nawe uri bukore icyo yakubwiye cyangwa yagusabye kuko ntabwo ari inkuru mbarirano namwe mu nkuru ki hari nabo byaba byaragiye bishyikira cyangwa byabayeho munaka kubwira ngo biragenda gutya urabanza ukora iri kugira ngo ubone iki n'umukomisioneri yajya kukwereka inzu arabanza akakubwira ngo hari aya visite yego aragusaba ya visite kunza turatse aya karite aragusaba ya visite kunza taponde yisima atazi uko yageze aho yego rimwe na rimwe ashobora no kuba atazi nimba itaranafashwe yego ariko kuko aheruka kwaca mu cyumweru cyashize akakwizeza ko iyo nzi hari tanga visite ariko ntazi neza nimba iyo nzi gihari yumaze kuyamuha mukagerayo ugasanga inzu yarafashwe cyangwa se mukananiranwa tekereza ko atagusubiza ya visite kandi wayamuhaye none reka nkubaza ayo mafaranga apfuye iki niko hagati y'usenga n'umusengera n'Imana senga iyo uyu muntu ujemo hagati y'umuntu uri gusenga n'Imana uyu muntu wa gatatu ujemo hagati iyo atabaye uwahamagawe uhagaze mu nshingano z'umuhamagaro ngo abazi neza icyari wakora ashobora gutuma wa muntu uri gusenga yanga Imana aho kuyikunda ushatse kuvuga yuko abashumba cyangwa se abahanuzi cyangwa se abanyamasengesho uyu munsi batagikenewe barakenewe ndetse bazahora banakenewe nta n'igihisi izabura gukenera abantu b'Imana yego ikibazo ahubwo nuko isi yo
harahigera nayo igashaka kunaniza abantu b'Imana ariko nta gihisi dakeneye abantu b'Imana rero ni nayo mpamvu bantu b'Imana mu dukurikiye mbasaba nshikamye nkomeje ngo umuntu wese nahagaciro icyo yahamagariwe wemere ugisonzane wemere ugitese uteseke kuko ndagira nkwirutse ngo ntacyo bitwaye Imana kuba yagutinza mu bisharira ariko iri gutunganya rero impamvu abantu tudeviya tukaba twisanga muri wa muhamagaro nakwita ngo ni wa satani wo kuba komisiyoneri mu bintu by'Imana nuko twatakaje indangagaciro yo kwihangana yego dutakaza indangagaciro yo kwizera wihanganira iki ukizera iki wihanganira ibitagenda neza mu buzima bwawe ukizera ku Imana ariyo yahindura ayo mateka uri gucamo rero iyo unaniwe kwihangana ugatakaza kwizera yego usigara uri gukorera mu mwuka w'akamenyero uko kera bahanuraga uko kera berekwaga uko kera basengaga ariko nkibaza iyo mana wasengaga kera haraho yagiye iyo mana yatuma guhanura kera haraho yagiye iyo mana guhaga kwihangana kera haraho yagiye na nizi sa iracyari macyarima nuko twebwe abantu tugenda dutakaza umwimerere w'urukundo rw'Imana muri twe ariko Imana tubabwira Imana tubashishikariza gukunda ni Imana ikora imirimo ni Imana ikora ibitangaza ni Imana ikunda abayishaka gato hari ijambo rivuga ngo riri muri Yakobo rivuga ngo gusenga kumukiranutse kumugirira umumaro ngo ndetse yasenganye umwete ese na kahe gacyo cyose na yahe masengesho umuntu agomba gusenga kugira ngo akunda ahinduke umukiranutse imbere y'Imana urakoze nta masengesho harahindura umuntu umukiranutse ahubwo umuntu ahindurwa umukiranutse na Kristo Yesu urakoze kuko hari n'uburyo rimwe na rimwe abantu basengamo ariko njyewe nka Damian nabyitegereza nkabona si impamvu z'uko bari mu mwuka cyane ahubwo ni impamvu ya trauma y'ubuzima babayemo bakabwira Imana nk'iri inyuma y'imisozi ijana urusaku rwinshi kibaza Imana bari kubwira iri nyuma y'imisozi ingahe ku buryo bari gusakuza gutya kugira ngo ikundi bumve ariko iyo dusomye ibyanditswe biravuga ngo iri muri twe yego izakorera muri twe igendere muri twe ivugire muri twe yego ntabwo Imana iri kure yawe nshuti ntabwo Imana iri kure y'urugo rwawe ntabwo Imana iri kure y'ubuzima bwawe iri muri wowe imbere ni mburi umwizera rero nta masengesho agira umuntu umukiranutse kuba umukiranutse cyangwa kubarwaho gukiranuka ni igikorwa gikorwa no kwizera Yesu Kristo n'umusaraba we bishatse kuvuga ngo uravuze ngo ni Imana ibana natwe iri hafi y'urugo rwacu ese kubera icyo umuntu ashobora kuva hano akajya Prayer Mountain Uganda akaba yajya Israel akaba yajya akanyarira naho bita murye cyangwa mu mashyuza agiye gusengera Imana ibyo bintu mbifata mu buryo bubiri uburyo bwa mbere ni visite kuko ntacyo bintwaye nsenze Imana ikampa umugisha yego kujya nsobanura amateka ya Israel nsomye muri Bibiliya ariko byaba akarusho nyavuze nkaniruka kwawo abantu ndi kuvugana hageze rero ntacyo bitwaye Imana impaye umugisha ngahaguruka ku bwa rwa rukundo nkunze Imana nshaka kujya kugira ngo mpuze amateka nsoma muri Bibiliya n'ubuzima bwanjye bwite nkakubwira imva ya Yesu narayigezeho numva byarushaho kunyubaka ndetse bikarushaho no kubaka bombi bwiye ariko mu rundi ruhande si uko hari ibyo ndibuze gusengerayo Imana ikabyumva cyane kuruta uko yabyumva ndi mu Rwanda kuko Imana iba iri runyumve cyane ariko ngeze muri Israel ubwo yaba atari ibera amaso hose icyarimwe yaba atari yaremye ijuru n'isi kabiri Imana iba iri runka umugisha kuko nagiye kizabonwa ikaba itawumpera mu nzi wanjye yego ubwo nanone ntabwo iyo mana mpamanya nayo kuko mu bumana bwayo ifite ububasha bwo gukora itavuze ifite n'ububasha bwo kuvuga ikarinda icyo yavuze yego ifite ububasha bwo kuguhera umugisha mu cyaro hahandi bavuga ngo ni mu cyaro cya kiri inyuma y'ibindi kandi ikaguhera y'umugisha ikakuzamuriraho ikagushyigikiriraho ahubwo wowe nyuma ya wa mugisha ugahindura cya cyaro umugi
Pastor njewe harahano ntarasobanukirwa ushatse kuvuga yuko njewe njya numva abantu bashima njya mbona shima akavuga ngo ndashima Imana nasengeye kizabonwa nasengeye kanyarira Imana ihampera akazi ihampera umugabo ihampera umugore ihampera imodoka ihampera inzu icyo kintu nicyo nshaka kugira ngo uvugeho kubera ko hari ukubwira ngo nimba Imana yarategetse Mose ngo nazamuke Sinai ikabwira Yosua ngo natere ai kubera iki ndagira ngo usobanurire abantu ubutayu abantu icyo bita ubutayu niki urakoze bamwe ngo bajya kizamunwa bakabona abagabo yego noneho ndatekereza ko itike ya kuvana nyabugogi kugeza kizabonwa n'amafaranga umuntu atashaka kwezi ngo ayamure cyangwa mu cyumweru ari ukujya kizabonwa ukazana umugabo magingo ya nta rubyiruko nta bakobwa twaba dufite bakeneye abo bagabo yaba yaragiyeyo ari ukujya kizabonwa ukabona akazi nta bashumeri twa tugifite mu gihugu nanjye naba naragiyeyo ari ukujya kizabonwa ukabona urubyaro nta ngumba twa dufite mu gihugu hari ukujyayo ariko bikaba bitandukanye no kwizera afite icyo nshaka kuvuga aho ngaho wambajije reka ngusubize yego uravuze uti Imana yabwiye abayishuwa ngo nibatere aye umva nyine yarababwiye bagiye yavuze wowe uzamukanye irihejwe ugiye kubwiye yego birashoboka ko nawe iba yamubwiye wenda dufite abantu bameze nk'abarukurikira izindi kuko wowe ufite gahunda y'iki kujyanye kizabonwa wenda wumvishijwe nk'uko Yesu yaryumvise yego wumvishijwe nk'uko Abrahamu yaryumvise wumvishijwe nk'uko Mose yaribwiwe ajya mu Egiputa wumvishijwe nk'uko Kalebu yaribwiwe yego ajya gukura Abanaki mu mudugudu we ukajya kizabonwa ni byiza cyane kuko iryo jwi wumvise rigusaba kujya kizabona iyo ari kubwifite ikiri bukorereyo ariko wamanuka ukiva ku muharuro w'urugo rwawe ugakubita n'abaruku y'ikizindi 30 tujyane nyaboneka uvuye urajya ati ngiye kizabona ati na taba mavuta ati tujyane urumva ugiye ufite icyo wumvise abandi bagukurikiye ngo kuko babonye ugiye ese icyo uzamanuka nayo kizangana nabo bagukurikiye ntago bishoboka icyo ni ikibazo cya mbere ikibazo cya kabiri dufite abandi bantu bitiranye ibintu ndetse no mu madini amwe n'amwe njya mbyumva ugasanga umuntu ateguye igiterane cy'iminsi itatu yajya gukora publicite ngo ngumba ngo batabyara ngo baruza akazi ngo bafite amavuta ngo zasenyutse ngo birema ngo bapfuye amatwi ngo ibibazo byose muri icyo giterane bizakemuka kinyoma reka nkusubize iki kintu hazatabarwa uw'ijuru ryatekerejeho muri iyi minsi itatu uwari ku rutonde rwo gutabarwa n'iyo minsi itatu azatabarwa ariko ntabwo bya 40,000 z'abantu bahamagawe kubera ubuzima n'ibibazo bibashaririye bakaza bameze nk'impunzi ntabwo ariko bose bazatabarwa ni nayo mpamvu bigaruka inyuma kikaba igisebo n'igitutsi ku murimo w'imana iyo ba bandi bategereje ibyo biringijwe bizewe bizejwe bakabibura ndavuga ngo abakozi b'imana bose ni abanyabinyoma n'ababeshyi ugasanga ubutumwa bwiza bugezwe inkomyi kubera na wa muntu icyo ndakigereranya n'abo bantu rero impamvu yagiye kizabonwa akamanuka na y'icyo gisubizo nuko cyari cyo gihe cy'imana ku buzima bwe kugira ngo imana imuhe cya gisubizo n'ubundi wa munsi niyo atajya kizabonwa agasengeriwe mu rugo cya kintu yari kukibona none ni iki umuntu ashobora kuba yakora kugira ngo imana isohoze icyo yamusezeranyije oke murakoze imana isezeranya umuntu kubwa impamvu ebyiri yego impamvu ya mbere imana isezeranya umuntu imana ni umukozi umuhanga ni umubyeyi uruta abandi babyeyi ni umukunzi uruta abandi bakunzi cyane rwose izi myicarire n'imihagurukire yacu ndagira nkubwire ngo iri jwi ry'ihumure tujya twumva iyo dukomerewe n'ubuzima n'ibibazo n'intambara ritubwira ngo humura mwana wanjye ndi kumwe nawe ndetse byaba byiza wanayigira umugisha igakomeza ikakubwira ibindi iri jwi ndarikunda cyane iyo riturutse ku mana ndarikunda cyane kubera iki imana iduhumuriza bitewe n'igihe tubonamo
uziko hari igihe umuntu abaho se wabo ntamuhumurize nyina wamubyaye ntamuhumurize umugore washatse akabataguhumuriza abana babuzaye bakabataguhumuriza abaturanyi bakabataguhumuriza akazukora ntikaguhumurize amafaranga utunze ntaguhumurize ubutunzi inzu yubatse ntiguhumurize imodoka ugendamo ntiguhumurize ibyo kurya urya ntibiguhumurize ibyo byose ukabona byabaye ubusa ihumure ry'Imana rikakomora umutima rero Imana ivugana natwe kubwira ariko kubivuganye natwe hari amasezerano yihuta hari n'amasezerano atinda nubatse urugo ejo bundi ku itariki 25 z'ukwa 8 2019 yego umukobwa wanjye w'imfuragize amezi atatu avutse wow ariko nabwiye urugo muri 2011 mu kwezi kwa 11 nibwo bwa mbere mu matwi yanjye numvise Imana imbwira ngo nzaguha umugore gutya na gutya ivuga ibyiza bye ivuga uko azabateye ku buryo ngiye no kurambagiza nari mutoya nta myaka yuko nabone ndabona uracyari mutoya ubu ngubu ni imirimo Imana ikora ariko ndashaje ubundi iyo isezerano ry'Imana risohoye ishobora kuri kubwira ufite imyaka y'ubuto ariko ufite isura y'abasaza bitewe n'ahuri ahuri none uryamara gusohora ukagira imyaka y'abasaza ariko ufite isura y'ubuto nuko Imana ikora ukinyuranya ibintu noneho ngiye no kurambagiza byarangoye kuko numvaga nasomaga amateka y'umugore Imana yambwiye kuva icyo gihe kumva ni umuntu uzaba ari igitangaza mbese ntaribaza se akoreye ONG azaba ari umukozi wa muri ministeri numvaga ari umuntu wo mu rwego rwo hejuru ariko dore icyantunguye ubu tuvugana nta kazi agira ubu tuvugana amashuri yize ni atandatu ya segonderi numvaga ari umuntu uzaba ufite ibintu by'ibidasanzwe kubera uburemere bw'ikimana yamuvugaga none hari n'igihe tujya twicara tugatera urwenya nk'ubwo atarisha tuzi ko iyo nkurebye nibaza impamvu Imana yanteraga igipindi ariko aba ari joking kuko Imana ivuga iherezo ry'ikintu mu itangira ryacyo hanyuma rero hari amasezerano y'uburyo bwihuta hari n'amasezerano ashobora gutinda bitewe n'icyo Imana ishaka kandi mbibutse mwe mudukurikiye gutinda kw'amasezerano ntabwo ari urwango Imana ikwanga ahubwo burya harimo akabanga kitwa kurama kuko iyo dusomye ibyanditswe byera biravuga ngo ntabwo Imana izagira uwigenda mu mwenda igihe hari ibyo yakubwiye ugahamanya n'umwuka w'Imana uri muri wowe ukari Imana ibivuze ukabona ibihamya by'uko bivuzwe n'Imana umutima wawe ubwawe ukakwemeza ko ari Imana muvuganye igihe icyo yakubwiye kitarasohora niyo bagira bati umva ngo bararoga ntawakuroga ngo upfe utarasohorezwa icyo Imana yavuze bakunzi ba Ihumure TV turacyari kumwe na Pasteur Damien nange Jide Pasteur Damien ndagira ngo hari utuntu tubiri nshaka kugira ngo tuvugeho mbere yuko dusoza uragize uti nta muntu n'umwe nta murozi nta kintu na kimwe gishobora guhagarika isezerano ry'Imana ngiyewe rimwe nigeze nsenga mpura n'abantu bari gusenga baravuga ngo numva barimo bavuga ngo baziritse ngo hari umuntu ngo ujya azirika ngo akazirika ibyo bintu bimeze bite azirika amasezerano y'abantu birashoboka azirika yo yabwiwe na nyirasenge cyangwa yaba yarumviye ku mashyiga y'iwabo se ari we wiriho umubwira kuko biroroshye ko wanezeza umuntu akakubwira ibyo azagukorera ariyo mpamvu ntanze y'imvuguro kuri mwe mwese mutwumva igihe cyose uzumva ubabaye uzajya urinda umutima wawe n'akanwa kawe kugira uvugana nawe utarabasha kujera umubabaro wawe kuko umubabaro ushobora kugutera kuvuga ibyo utarukwiye kuvuga n'igihe cyose wishimye uri happy wumva unezerewe ujye wirinda nanone kuko umunezero ushobora kugutera kwemerera abantu ibyo utazakora rero ushobora kubazirika ibyo se yamubwiye yamunejeje akavuga ati mwana wanjye nzakugira ukomeye ariko nta muntu ugira undi icyo akwiye kuba cyo usibye Imana yacyo ariko ijambo ryavuye mu kanwa k'Imana Bibiliya ubwayo irambwira ngo ijwi ry'Imana riramburuza impara none wowe urinde wazirika icyo Imana yambwiye icya kabiri nimba atazirika ibyo yabwiwe n'abantu azirika imyuka y'abadayimoni
yego kuko umuntu umwe ashobora kunyurwamo n'Imana ikavuga na Satani yamunyuramo akavuga yego byavuye mu kanwa k'abantu na Satani ibyo nta utabizirika hari kishwe ryavuye ku Mana nta muntu ubizirika ibyo byakubayeho byambayeho nangiye hejuru kuri ya musozi wa Jara agiye gusenga sanga abantu ngo bariho barakubita igiti baci barabakubuga bane baci inkoni nziza bazenguruka igiti none abandi batenza amabuye bahirika amabuye ngo baratembagaza ubukwe sinzi ngo ari ubwo muhe muhungu wari wagiye gusaba none umenye muri abo bakobwa ngo niwe wari ufite ibyiringiro by'amafuti ngo Imana yamubwiye ngo kuwo musore ngo ari umugabo please abantu mukunze gukoresha title kuvuga ngo Imana irambwi aramujya mugera mu kaducanga suko Imana itavuga noneho ngo bagenzi bagiye kumufasha ngo guhirika bwa bukwe ngo baburizemo ngo muhango wo gusaba ngo ntube nyirizina bari ba gusaba byari byagiye ubwo buse bamwe ngo babandi nabo bajya gukubita no guhirika bahirika umusore nawe yajyanye inkwano noneho dore icyanshanze ndibaza ariko mbabonamo nk'abasazi kuko nise nanabirukana nakoresheje undi mwuka w'ubwenge yego ndabirukana aho hantu kuko nabibajije ibi barimo birafunga kanwa k'umusaza wagiye kumusabira umugeni ese ibi barimo biraca umuhanda bari kunyuramo bajya gusaba umugeni ese ibi barimo biraza kutuma umusore n'inkwano yateguye bitari bugera harijyanye mbona ni amafuti rero hari abantu bananirwa kwakira impinduka z'ubuzima bwabo babayemo kwakira impinduka byabananira kuko batinze cyane mu madini cyangwa se mu nsengero cyangwa mu gisa no gusenga toma ikabafata muri ya shusho y'ibyo batinzemo wowe wamubona ukagira ngo nuko ari gusenga wowe wamubona ukagira ngo ni impamvu zo kuzura umwuka wera ariko ni toroma irihimu koresha kuko ari byo amenyereye kuko ari byo yatinzemo akaba ari byo toroma imujyanamo uzarebe umusazi wasaza ari umusirikare asara gisirikare yego umusazi wasaza ari umucuruzi ibyatsi akomeza bigira amafaranga umusazi usaza ari umunyamakuru igice cy'icupa kihindura mikoro Ese ngo nusaza se nusariye mu masengesho nungize toma ikamuremerera toma igasumba uko arisha ari mu rusengero asara byakirokora rero ushobora guhura nawe ukamwitiranya n'umuhanuzi ushobora guhura nawe ukamwitiranya n'umunyamasengesho ushobora guhura nawe ukamwitiranya n'umushumba ushobora guhura nawe ukamwitiranya n'umubwiriza butumwa ushobora guhura nawe ukamwitiranya n'umudiyakoni ari nayo mpamvu Yesu yavuze ngo nimureke amasaka akurane n'urukundo nuko yazi ko ibyo byose biba bihari ariko nta kizakuraho umugambi w'Imana nyemerera mbere yuko dusoza ndagira ngo ikiganiro tugiranye ugire inama aba bantu basenga bene abantu bafite imitekerereze yo kumva yuko hari habazirika amasezerano y'abandi bene abo ngaba bafite imitekerereze yuko cyangwa se bagitekereza yuko kugira ngo Imana imwumve ari uko ajya kureba bishop runaka cyangwa apotre runaka ubwo adashobora kugira gute kwisengera inama wabagira yuko mbaha iyo nama ko ndabizi neza muzankunda kandi mutanankunze Kristo wankunze neza yanyu twagukunze nagira ngo mbanze mbabwire ko iri ijambo ry'Imana niryo nama ngiye kubaha hanyuma mbahe na nimero yanjye ya telefone mwambonaho yego cyangwa reka mbere kuri telefone ni 8259 bari hirya y'igihugu cy'u Rwanda ni akamenyetso ko guteranya 250 78 ukongera hundi 8 59 79 42 iyo niyo nimero nkoresha ku mbuga izo arizo zose ukeneye kuvugana nanjye wanyura kuri iyo nimero icya kabiri inama naha abadukurikiye ndetse nanjye ubwanjye n'umutima wanjye nyiha kuko biravuga ngo umwigisha agabane n'umwigishwa n'abagaratiya urwandiko Paulo yandikiye abagaratiya ibice 4 umurongo wa 19 haravuze ngo bana banjye bato abo nongeye kuramukwa kugeza aho Kristo azaremerwa muri mwe icyama nkaba ndi kumwe namwe ubu ngo noroshye ijwi ryanjye kuko mpeze mu rungabangabo ku bwanyu abashaka gutwarwa n'amategeko nimumbwire ntimurasobanukirwa n'amategeko
byanditswe yuko Aburahamu yari afite abahungu babiri, umwe ari uw'inshoreke undi ari uw'umugeni. Uw'inshoreke yavutse ku nkuko iby'umubiri bigenda, naho uw'umugeni yavutse ku bw'isezerano ry'Imana. Rero inama ashaka kuba ahangaha ni iyihe? Inama ya mbere, buri muntu wese nakomeze icyo Kristo yamuhaye. Byashoboka kuba umukristo ntibisobanuye kutageragezwa, kuba umukristo ntibisobanura kudasonza cyangwa kutagira ibindi bibazo by'ubuzima, kuko tuba abakristo turi abantu. Yego. Kandi imibereho rusange y'ubuzima bw'isi ni imwe. Yego. Abantu bose basonza kimwe, abantu bose bakena kimwe, yego, abantu bose bagira ibibazo bimwe, barwara kimwe, credit zibatera zibazonga kimwe, ibibazo by'ubuzima ni bimwe. Rero kuba waba ufite bimwe muri ibyo bibazo uri umukristo si ishyano wagushije, ahubwo gira umwifato muri byo, wizere Imana ko ariyo yagushoboza. Yego. Kabiri, ni wige gukoresha amaboko yawe. Ku Imana aravuganye nawe birahagije mu buryo bw'umwuka, ariko ntibihagije mu buryo bw'ubuzima tubayemo. Ibyo Imana yakubwiye byose bigendanye n'imibereho y'ubuzima bwawe, izo modoka, iryo terambere, ayo mashuri, uko kugira gute na gute na gute, abo bagabo n'abo bagore, hari ibyo utazabona n'udakura amaboko mu mufuka. Icyakoze isezerano udasabwa gushyigira ikindi kindi wavunika cyane ukora, no gusaba Imana imvura kuko ntufite ububiko bwayo. Nishaka irayigusha mu gihe ushaka cyangwa udashaka, cyangwa kuzura umwuka wera. Yego. Kuko nabyo ni ibintu Imana yikorera. Usibye ko nabyo hari ababyitiranya kuzura umwuka wera no kubana n'umwuka wera bakabyitiranya. Ushobora kubana n'umwuka wera ariko utawuzuye ngo abantu babone wa subundi. Ni ngombwa ngo abantu twese twuzure umwuka wera basenga? Ntabwo ari ngombwa ko twese twuzure umwuka wera, ariko ni ngombwa ko twese tubana n'umwuka wera. Murakoze cyane. Murakoze. Imana amahoro ibaha umugisha, kandi soje mbashimira kuba mwantumiye. Turagushimiye natwe, ariko reka nkubwire ngo ubutaha ese nitwongera kugukenera cyangwa kugutumira uzaza? Nimukoresha ya nimero ndahari. Yego. Kandi kindi Paro yaravuze ngo nimubaherekeza neza muzaba mugize neza. Yego rwose. Urakoze. Twatangiye dusenga rero bakunzi ba Ihumure TV, nkuko twatangiye dusenga kuko nababwiye ko uyu ni Pasteur Damien, twari kumwe mu kiganiro cyiza cyane. Ndatekereza yuko nawe hari icyo wungukiyemo, kandi nanjye hari icyo nungukiyemo. Nkwibutsa yuko ukanda subscribe kandi ugasangiza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ku bandi. Turagushimiye databuja mwiza. Mu izina rya Kristo Yesu wapfuye akazuka, uwo twikomezaho, uwo tuboneraho amahoro, uwo tuboneraho uburuhukiro. Kristo twasanze isi itatwemera, wowe ukatwemera. Kristo twasanze imiryango itatwemera, wowe ukatwemera. Kristo twirukiye inshuti zituvuye, ariko wowe ntutureke. Haleluya. Turagushimiye. Oh Yesu. Tugushimiye uburyo tuyoboye muri iki kiganiro. Jehova. Kandi tugushimiye n'imitima ya benshi izafashwa n'iki kiganiro. Kandi nongeye kugushimira ku Ihumure TV. Uyikomereza amaboko. Haleluya. Kugira ngo ibashishwe nawe gusohoza inshingano washatse ko basohoza banyuze muri iki gitangazamakuru. Baha umugisha, natwe twese duha umugisha, kandi nsengera abagiye kudukurikirana bose ngo baha umugisha. Buri muntu wese uri bwumve iki kiganiro ahabwe umugisha, kandi kubw'umugambi mufiteho umuhindurire ibihe, kugira ngo abashe kubona kuri Imana ikomeye kandi unyuranye ibihe. Kuko mu bwana bwawe gutinda no gutebuka byose ni ubumana bwawe. Barwaye kandi banakize byose ni ubumana bwawe. Kuba bamwe bapfa abandi bavuka byose ni ubumana bwawe. Ibyo ntabwo tubishidikanya. Ubane natwe muri byose, tubisenze twize izina rya Kristo. Amen. Amen. Ndabashimiye cyane rero abo twabanye mu kiganiro. Imana ibahe umugisha nakagaruka. Ariko nanjye ukeneye ko ngira ngo uzaze tugirane ikiganiro, wahamagaye kuri 0783 79 84 35. Imana ibahe umugisha. Shalom shalom.